Amakarita nk'uwatawe, ubwo wabuze icyo wakora kwe? Njyewe nize primaire, secondaire na kaminuza, ngerekaho n'ishuri ry'ubwihebe muri Siriya na Somalia, nirwa ndwana n'abuzukuru ba Osama Ben Laden, undi uri hasi n'undi uri hejuru. Na n'ubu ngubu sindabona akazi. None ndakeneye ikarita, ndakora iki? Koza nta handi bagushakira uretse ko uri gucuritsa ubwenge mu makarita, wicaye nk'ikibindi kitagira ingata cyangwa icyana cy'imburamukuru. Ariko ni gute umuntu ungana nawe, ufite amaguru n'amaboko n'umutwe utekereza, yabura icyo yakura muri iki kinyejana kwe? Ego saro wa nyirabasare wisanze soroma isombe rya sekuru, kaguru waguruka nka serwakira, cyangwa cya gice cacaracaye mu nkoko za Shabana, akatungurwa no kugikubita agahini mu mutwe. Ni kuraza undi ataye ibyo gukora. Urabona hari ibihari? Njye kwibasa, njye kuba umuyede se? Ibyo byose ntabyo nakora, njye narangije secondaire na kaminuza. Aho yumvira uyu mudage w'izaza wazamutse Karisimbi na Sabyinyo n'ingona cya Mudongobyo, arikataga nka puraya y'Abashinwa iri kubaka umuhanda ujya kwa Roza Muhanga. Acha wewe moyo wangu, ndugu yangu, mapenzi imbere n'ibyo biguru bimeze nk'ibya Autriche wo muri Sahara, cyangwa ibya wa Munyakenya wakenyeye igikomanda akirukanka ibirometero 500 mu isegonda rimwe, akisanga mu isanzure asibanganya ibimenyetso by'Abanyamerika, yemejwe nibo bagize mu isanzure bwa mbere. Ugize ngo Paka amapere ya koko gusa ubu tutaba gatukura butuma turi gutera tamari muto n'icyahaguruka, tukajya gushaka uwo gupiga ikiyeri kuri kubaryana koko. Ubu nubona ko imyaka iri kugusiga kandi ukibaje nayo batiri icyayabona. Tugabanya ubugoryi aho ngaho, basikingira ahantu twajya gukora ikiyede, turekane n'uru rudogo. Noneho ntacyo waba imburamutse kare kose se wigiraga. Kandi iki cyana ntikitangabanya uru Rwanda. Reka n'uyu mwana uzi tujye gushaka akazi. OK, tugende ntari. Ese muzehe, ko muri yari ryikagurana n'ubutaka, ubundi ubaye iki? Si wose wahanyanze. Urabona ngo urantera irari kugeza naho nihonda hasi. Irari? Ese uba agasaza kangana nawe kageraho kagira irari, rikageraho rigakubita hasi kakamera nk'agaturikijwe na bombe? Irari gusa se? Azuna mfite ikigori cy'igisupusupu nkawe, sinyigirira irari ngo waba wumva ntari ikiroge, sinaba narapfuye mpaka. Hey! Urashaje rero, itaye si iyawe, aka gasura si akawe, ni ak'abana bashyikije imyaka 20. Muzehe, ahubwo haguruka tugende. Ngo nicyogere mu nkuba nigasikira imukurikirane ku Kirezi TV, ubundi byiza uzabihasanga, uzaseka imbavu zitware mu ntoki nyakubyara. Yoho! Oh, ikibebe, icyana cyiza cy'amabuna agenda bera bera, agasura ko wagira ngo bagusize siliva. Ariko ikimbabaje kurusha ibindi ni ukuri kumwe n'agasaza kagenda gasusumira, wagira ngo karwanya intambara y'isi yanjye. Ukoresha wagira ko kwitera mu mata y'isayi cyangwa kwishyura imbere nk'akaguru kambaye ubusa, ibyo aho ngaho se? Koko babivuze ukuri, ntuzasara mu cyitoza mu itumba. Tuvuge se ko uri mu myitozo? Yewe, ubwo si ibyo byacu bikurebaho iki? Ariko Gitoko yabiririmbye ukuri da, ngo agakecuru kanjye kandekere, nagakunze nkareba kandekere. Apostle, we hear of this. Nako se ni agakecuru? Full time. Niba atari agakecuru, ni agasaza kanjye. She's what? Ariko madaka ujonyetsemo ntabwo ari keza, igisaza asa nuko ubona nyinshi. What? Ibishyimbo se niyo igaragaza abasaza gusa? Muzegeye, niyo turi kumwe mba numva ugenda ujegera nka scan idaheruka contrôle technique. Ariko madamu, ufite ubwenge hafi ya ntabwo ukuntu ubwira umugabo wawe sha, iki nicyo gituma nazakora iki? Ugize ngo Uyu ni umugabo se? Naho babuze. Full time. Umuntu aba atakwikura kuyo yanera ngo ni umugabo. She's what? Umva mada, ndakwiyamye, ndashaka kundukira ahangaha. Apostle, we hear of Bya this. bitotsi byawe jya turi mu buriri. What? Bikagera naho ndazivura. Ugize ngo Ushatse kunteza imbeba ahangaha, nakukuramo amenyo. Full time. Ibyo si wowe ko umuntu w'umugabo ungana nawe yarara uruhinja? Ngo se wabona akantu k'akagabo kanyara kuri matera umugore yihahiye, wabuzwa n'iki kukarazi? Ya baba we, wa mugore arutwara radiyo ni izina ry'Imana y'amabanga y'urugarame kamena ihawa ndamukomayo. Ni agasombe katagira suke n'uruse. What? Gasukare so wanjye, ndakumena agahanga ushaka kundya icyana. Ugereho agasosi nako ntukibagirwe. Yewe n'agasenda. What? Ako. Ntukibagirwe. Nga agasenda, rimwe na rimwe tuno tugabo usanga dufite za shantari tunyaramo mu nzu na za po zo kwitumamo kubera kugira ubwoba bwo kujya hanze. Ubundi muba mukwiye gukunda amabogare nkatwe, twajya tunabaherekeza kuri toilette nijoro, mukarekana n'iyo njajwa y'umusaza. Njajwa niwe wanjijiwe. Apostle, we have this. Alo, ni kuri polisi? Nimubanguke, ni ukuri kw'Imana, hano mpabonye abamayimayi babiri. Kimwe ni kirekire, ikindi ni kigufi, kireshya n'ibibazo by'abaturage. Ubwo se uzagira umunwa kugeza Nimugire ryari? vuba mubanguke. Sawa, murakoze. Polisi we, mugumeyo, ba bantu ni amaninja baburiwe irengero nka Rwatubyaye waburiwe irengero imbere y'abafana ba Rayon Sport. Ariko nyashyi, ugira ubwenge. Urabona ari muri Kongo cyangwa muri Somaliya, ku buryo wajya wirirwa ukubita abantu baba. Genda sha, buranga kubise nkeya, kuko kariya kagabo ntikaberanye n'uriya mugore. What? Bataberana se ubundi ajya kumuteta mwari muri kumwe? Kandi urwo runwa aho ngaho, dore ko rwubatse nk'umunara w'i Babeli. Ariko mwatugabo mwe, igihe mwahereye mutongana, ntabwo mubona ko kugasima byanze? Mureke no kumena umutwe. Nzande kukubonamo niyo yakumennye ntuturenganye. Ibyo tubireke rero, mureke kuguma munyongerera isereri. Bashaka mbona mwumiye hano ku ndege, muri mwe haba harimo umufundi cyangwa umuyede ngo tugende mwereka akazi hariya hirya. Bose, njyewe usibye no kuba umufundi, igende enjeniyeri, natangiye kubaka nkikiri mu nda y'amama ntaranavuka. Izo amataje nubakiye sha, noneho nakubakiye ni akarusho. Ngo boss, ngende umuyede mpuzamahanga cyangwa byite international, yes, mu rurimi rw'Icyongereza. Nabyize za Turikiya na za Nduga, mu Rwanda nabyize za Nyamirambo. Nageraga nkora ibintu by'ibiyede no mpoma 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 mpoma. Umva boss, abangaba baragutuburira. Ngewe inzu nyubaka nyirebye gusa, ntanayikoze. Umva mwebwe, ndumva mukaze kabisa. Mugomba kugenda mukayubaka, ariko rero hari ikintu kimwe mugomba kuyubaka muhereye hehe? Mu mizi hasi, sibyo? Ubu noneho mwebwe ndumva mukaze, murabikora. Twe turi abafundi bakaze, n'uzatumenyere tuba twitwaje na kanivo. Sawa, ndumva mwebwe mufite uburambe kabisa. Noneho rero umuntu wabasha kunyubakira inzu, byibuze nkeneye umufundi cyangwa umuyede ufite uburambe bw'imyaka 500 kugira ngo inzu yanjye nizere ko imeze neza. Umva boss, ndogo yawe, njyewe maze imyaka 1000 nkora umwuga w'ubuyede. Sima ndayivangavanga, nkayivangavanga igahinduka igikoma yose. What? Umva boss, yikubeye. Ibaze nk'uyu yivanga ikaba igikoma, urumva inzu yawe yakuzura koko? Ubwo rwose boss, ntugire ikibazo, njyewe maze imyaka 800 inzu yatugenda ndayigusoreza neza kuri abe bikoma. Okay, sasa rero tugende njye kubaha akazi kabisa, tugende. Umva rero, nimubona aya mabuye narirata, ndashaka ko byose mubikuraho, ntihagire n'akantu n'aka na kamwe gasigaraho. Muri kumva? Ariko abakiri, ubundi mugira ubwenge? Ibi bibuye na biriya bintu biri hariya, urabona twabikora? Twebwe turi tingatinga z'Abashinwa. Ntabwo nyanshya, akazi twaje dushaka, waretse tukagakora. Aya mabuye byonyine bashobora kubiguterekaho ugahita upfa. Ngewe ku biro byanjye, iri buye nemeye guterura ibuye ripima toni. Aya se ni iki? Ngenda agakora. Gasiki dutari, ntabwo turi ingamiya ku buryo twazi kwikorera amabuye angana gutya. Ngenda tanga. Iyo tujya guhingira ahandi ntari. Tugende. Aka kazi twiteshejwe usanga ashaka tukikabonye. Aha tu tu tu. Sawa, noneho wowe, aya mabuye nta na rimwe ndi gushaka hano. Sawa boss, nkwereke se? Okay, wowe ndi kubona ushoboye kabisa, uragakora. Reka mbe ngiye. Sawa, Ndaza murakoze. kureba uko bimeze. Sawa. Murambaza kimwe? Nta hantu waturangira akazi. Hey! Akazi nigeze kumva mu rugo bashaka umukozi, reka tugeremo abageze. Mama, mama, dore abashyitsi narinzanye.